ndabaramukije bakunzi bakwizera Yesu TV ndabakunda ndabizi ko mudukurikira muri benshi Imana ibahe umugisha nkuko mubimenyereye rero dukunda guhura kenshi nyine muri gahunda y'ijambo ry'Imana kuko ijambo ry'Imana ni byo kurya by'ubugingo ijambo ry'Imana turarikunda kandi twumva twarikundisha n'abandi kuko ijambo ry'Imana ni ryiza riranezeza kandi ikindi rigomba kuba muri twe rigwiriye nongeye gushima Imana yo mu mutima wanjye ko ibimpaye nanone umwanya mwiza nk'uyu wo kuganira namwe ku ijambo ry'Imana nyine nk'uko mubizi nk'uko nkunda kubibabwira uko umwuka w'Imana yabimpaye kuganira namwe ku ijambo ry'Imana kubasomera inkuru zo muri Bibiliya mukumva ijambo ry'Imana wenda ubusobanuro ntibunabe bwinshi ariko mu by'ukuri ijambo ry'Imana uko ryanditse tukarisoma tukaryumva kandi si ukuryumva gusa ntabwo ari ukuryumva gusa ahubwo haba hari impamvu rije ntabwo rijya rimanukira ubusa kandi mu gihe nk'iki turarikeneye kuko turi mu minsi isa nk'igoranye turi mu bihe bigoye nk'uko Pawulo yavuze ibihe bya nyuma ariko ijambo ry'Imana rikatubera urumuri rikatumurikira iri jambo niryo ridufasha kubona uko twitwara mu bihe bitandukanye ni ukuvuga ngo ahantu hose ijambo ry'Imana ryahakubesha mu bihe wace mu byo ari byo byose ijambo ry'Imana ryakubeshamo ni ukuvuga ngo ryagushoboza ijambo ry'Imana rituma tugendana n'igihe rituma ritubesha mu gihe igihe kirahindagurika ibihe birahinduka ariko ijambo ry'Imana ridufasha kuba mu bihe ni ukuvuga ngo mu ijambo ry'Imana nyine harimo byose muri ibihe bya none rero ubwo turarikeneye cyane kuko nyine turi mu bihe bidasanzwe abafite amaso bamaze kubibona ko turi mu bihe bidasanzwe kuko hari byinshi bigaragaza ko turi mu bihe bidasanzwe nawe utekereje neza cyangwa ukareba ibyo unyuramo cyangwa ukareba ibidukikije cyangwa se ibivugwa hirya no hino ku isi cyangwa se ibyo tubona hirya no hino mu by'ukuri iyo witegereje neza ubona ko turi mu bihe bidasanzwe ariko kandi byose ijambo ry'Imana nk'uko nkunda kubivuga ribivugaho nta ijambo ry'Imana ritatubwiye ntacyo ritaduhishuriye ni nayo mpamvu ku bakunda Imana ntabwo dutungurwa kubizera Imana nta bikanganye nta bishyashya cyane kubera ko ijambo ry'Imana byose ryarabihishuye ubwo rero hari indi nkuru nshaka ko tuvugaho dusoma nziza ariko reka tubanze dusenga Imana ndagushimye kuguha umwanya mwiza umushyikijemo umwanya wo kuganira na bene data ku ijambo ryawe ni umwanya mwiza nciye bugufi imbere ya byose kugira ngo mbanze nezwe n'amaraso yawe Yesu mbabarire gukiranirwa kwanjye kose mwami unkoze ikara ryaka ku munwa kugira ngo mvuge mvugishijwe nawe mvuge ibyo ushima kandi ushaka sinongere kandi singabanye ahubwo mwami aba ari wowe uvuga ngiye kubera igikoresho ugeze ku bwoko bwawe mwami icyo ushaka kugezaho kandi twese twunguke abateze amatwi ijambo nanjye urivuga twese twunguke kuko twese riratureba ngaho rero Mana ngaho umfashe
singira ibyo ngabanya singira nibyo nongera umfashe mana ntaba ari nge ahubwo izina rya ryo rishyirwa hejuru urakoze rero ngo haye umwanya wa mbere mu mutima wanjye mwami ni wewe nimitse ngo wime n'ukuri ngira igikoresho wishimira kandi ijambo ryawe mwami rigeho ridukura naho ridushyitsa kandi twumvije ijwi ryawe uyu munsi ntitwinangira imitima ahubwo dukora ubushake bwawe byose bisaje mu izina rya Yesu amen amen bene data rero nkuko nababwiraga nahawe kujya mbasomera ijambo ry'Imana mukaryumva uko riri kandi umwuka w'Imana akabahishurira ibyanyu burya ijambo ry'Imana riravuga buri wese agatora mu irye buri wese agafashwa mu ruhande rwe buri wese akagira ikimufasha hari n'igihe cyamfasha wenda atari cyagufashije ariko rwago buri wese Imana ifite icyo yamugeneye reka dusome ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice ni cya 15 turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 17 turasoma nyine hajyanye n'uyu mutwe uvuga ngo Yesu acira abigishwa umugani w'umuzabibu n'amashami yawo reka tuhasome mu izina rya Yesu ndi umuzabibu w'ukuri kandi data ni nyirawo uhingira ishami ryose ryo muri nge ritera imbuto arikuraho iryera imbuto ryose aryanganyaho amahage yaryo ngo rirusheho kwera imbuto none mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye mugume muri nge nanjye ngume muri mwe nk'uko ishami ritabasha kwera imbuto ubwaryo ritagumye mu muzabibu nako namwe mutabibasha ni mutaguma muri nge ninge muzabibu namwe muri amashami uguma muri nge nanjye nkaguma muri we uwo ni we wera imbuto nyinshi kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite umuntu utaguma muri nge ajugunywa hanze nk'ishami ryumye maze bakayateranya bakayajugunya mu muriro agashya nimuguma muri nge amagambo yanjye akaguma muri mwe musaba icyo mushaka cyose muzagihabwa ibyo nibyo byubahisha data nuko mwera imbuto nyinshi mukaba bigishwa banjye uko data yankunze niko nanjye nabakunze nuko rero mugume mu rukundo rwanjye nimwitondera amategeko yanjye muzaguma mu rukundo rwanjye nkuko nanjye nitondeye amategeko ya data nkaguma mu rukundo rwe ibyo mbibabwiriye kugira ngo umunezero wanjye uwe muri mwe kandi umunezero wanyu uwe wuzuye ngitegeko ryanjye mukundane nkuko nabakunze nta ufite urukundo ruruta urw'umuntu upfira inshuti ze muri inshuti zanjye nimukora ibyo mbategeka sinkibita abagaragu kuko umugaragu atazi ibyo shebuja akora ahubwo mbisi inshuti uko ibyo numvise kuri data byose bibamenyesheje ni simwe mwantoranije ahubwo ni nge wabatoranije kandi mbashyiraho kugira ngo mugende mwera imbuto imbuto zanyu zigumeho kugira ngo icyo musaba data cyose mu izina ryanjye akibahe ibyo mbibategekeye kugira ngo mukundane ngira ijambo ry'Imana bene data iri jambo dusanzwe turizi ijambo rivuga ko ku muzabibu n'amashami yawo ni ijambo dusanzwe tuzi ni ukuvuga ngo hani Yesu avugaga abwira abigishwa bati ndi umuzabibu w'ukuri kandi data ni nyirawo uhingira Yesu yarimo aganira n'abigishwa be ababwira ati ni nge muzabibu w'ukuri kandi data niwe nyirawo kandi nawe uhingira arambwira ati mu by'ukuri namwe muri amashami kubera ko munyumva muri amashami kubera ko mwanyemeye muri amashami kubera ko mwanyakiriye muri amashami kubera ko mwizeye ati ubwo rero nimuguma muri nge mukaguma mu ijambo ryanjye bizabafasha kwera imbuto ni ukuvuga ngo kwera imbuto zikwiriye abihannye kwera imbuto nziza
kwera imbuto zigaragaza imirimo myiza. No kuvuga ngo ibyo tubishobozwa no kuba muri Yesu. Kuba muri Yesu tukaba mu ijambo rye, ijambo ry'Imana ndarikunda cyane pe ndarikunda numva rigomba kuba muri ngeri gwiriye kandi mwene data nawe n'icyo nkwifuriza ijambo ry'Imana ni ryiza. Kuba muri Yesu byukuri ndi kuvugana n'abamwizeye, ndi kuvugana n'abamwemeye, abataramwizera nabo burije cyose tubashishikariza kumwakira mu bugingo kugira ngo ababere umwami n'umukiza nabo babe muri inzira turimo, inzira nziza, inzira y'agakiza, ni inzira nziza, ni inzira ishimishije. Ubwo rero ndi kuvugana n'abayamaze kuba amashami muzabibu n'abandi tubibashishikariza mbabwira ngo ni byiza kuba muri Yesu. Kuba muri Yesu ni byiza iyo turimo neza, turimo byukuri, ni ibintu byiza. Ni ibintu byiza kuko Yesu arashoboye. Yesu ashoboye byose, Yesu azi byose, Yesu abera hose icyarimwe, Yesu ntarobanura ku butoni, ibyo rero bimukundira cyane. Yesu ni inshuti nziza kuko nawe hano arabivuze, naravuze ngo ntabwo nkibita abagaragu kubera ko umugaragu ntabwo amenya ibyo shebuja akora, amenya aho bike, amenya aho gace, iyo amubwiye ati kora iki cyangwa se dukoye gutya amenya aho gace. Ariko Yesu hano aratubwiye ngo ntabwo nkibita abagaragu ahubwo mbita inshuti. Inshuti ni ikintu gikomeye. Muri iri ijambo nabikunze cyane, kuba Yesu atwita inshuti ni ikintu gikomeye kuko inshuti yawe burya inshuti nyanshuti imenya ibyawe, ikamenya ibyishimo byawe mukabisangira, ikamenya n'umubabaro wawe mukawufatanya. Niyo niyo nshuti nyanshuti. Inshuti ikubaho igihe cyose mu byiza mukaba muri kumwe, mu byiza mukaba muri kumwe mufatanyije umunezero, noneho no mu mubabaro mukaba muri kumwe, mu bibazo ukabona ko mubisangiye, ukabona ko ababaye kubera ko nawe ubabaye. Iyo niyo nshuti nyanshuti. Imana itugirire neza. Iyo niyo nshuti y'ukuri kuko nkuko nababwiye turi mu minsi ya nyuma. Mu minsi ya nyuma urukundo rwarakonje, ariko angahe ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo muzabigishwa banjye nyakuri nimurangwa n'urukundo. Ngira itegeko mbahaye nimukundane. Nari ndimo mbabwira ngo turi mu minsi ya nyuma. Mu minsi ya ikiranga iminsi ya nyuma gikomeye kandi tubona nuko urukundo rwakonje. Ubucuti ntabwo bugifite igisobanuro cyabwo kuko umuntu akubwira ko ari inshuti ntabwo tureba mu mitima, nta nubwo duca imanza. Ariko iyo tuvuga ukuri ku ijambo ry'Imana hari igihe nyine bitugonga tujye twihangana. Ntabwo umuntu abagambiriye kuviza runaka cyangwa ngo bavuge runaka, biba ari ukuri ku ijambo ry'Imana. Ubucuti bwo muri iyi minsi rero busa nkaho bwacumbagiye, turabibona pe. Nawe unyumva urabizi ko ubucuti bwaracumbagiye. Nta nshuti nyanshuti zikibaho cyane, bo ziriho, Imana iziha umugisha. Ariko niyo turebye dusanga urukundo rwarakonje. Umuntu mu bishuti ukumva muri mu murongo umwe, ukumva murakundanye mukanafashanya, ariko ikiri gihe ugazasanga agufitiye ishyari mu bintu bidasobanutse. Kandi wizeraga ko ari inshuti magara, mwaragendanye ku buryo bufatika, ariko Imana yaguha umugisha gatoya ugasanga za nshuti zikuvuyeho, zirakwanze, ukibaza uko bigenze bikanakuyobera. Aho ugasanga mu gihe cya none abantu umuntu ari arashaka kuba inshuti yawe mu bibazo, arashaka kukubona mu bibazo, nibwo ashaka kukwiyegereza akakwereka ko agukunze. Ariko wagera mu migisha mu byishimo ukabona reka da ashaka no kukuvugisha, urumva ni ikibazo.
ugasanga umuntu waranezeze bamwe bakishima ruko babaye abandi bakababara ruko we wishimye ibyo mugenda mubibona bene data mugenda mubibona ntawe ndi kuviza nta n'undi gucira ubanza nanjye ndi umuntu nanjye byambaho kubera ko yewe ntaho bitageze ntaho bitageze nanjye uri kubabwira nanjye uri kuvuga ntabwo gusa njye mbabwire ngo njyewe mfite urukundo ijana ku ijana oya hari aho ngera nanjye nkumva rwarakonje hari aho nisuzuma nanjye nkumva naranamutse ntabwo ngiye kujyaho ngo mbabeshye kubera ko ndibuka nkikizwa mana yanjye nari mfite urukundo rwa rundi rugurumana cyane nkunda bene data numva yewe numva natanga ibyo mfite byose nuko ariko iyo ngeranyije nuko muri iyi minsi bimeze nsanga hari aho byapunguze ndagerageza ariko reka da nsanga ntageza aho nari ndi mbere byumvikane ko nanjye birandeba ni ukuvuga ngo mu by'ukuri urukundo rugenda rukamuka rugenda rugabanuka ntabwo ari byiza ntabwo Yesu abyishimira ariko nyine tubyisangamo nyine Pawulo nawe ati ngerageze gukora ibyiza ariko ibibi nyine bikantanga imbere ariko tujye tugerageza kuko urumva yavuze ngo ngerageza gukora ibyiza ariko najya kubona nkasanga ibibi byitambitse imbere yanjye ariko aba yagerageje bene data natwe tujye tugerageza uko dushoboye uko ushoboye ugerageze ku rwawe ruhande iryo ni rya jambo nkunda cyane ku rwawe ruhande ujye ugerageza kubana n'abantu bose amahoro ku rwawe ruhande jya ugerageza nubwo hari abatazabyemera ko mubana amahoro hari abatazakwishimira hari abatazagukunda hari abatazabyakira ariko wowe mwene data ntuzabange aho niho bivuga ngo ku rwawe ruhande ntuzagire umuntu ugendana ntuzagire umuntu wanga ntuzagire umuntu ugambiriraho ikibi ntuzagire umuntu wifuriza ikibi ubwo wowe ku rwawe ruhande uba wagerageje Imana idufashe cyane aho ahangaha nyine bijyanye n'iri jambo nibyo nyine kuba ishami nyakuri rifashe ku muzabibu ryera imbuto imbuto nziza kandi Yesu anakatubwira ngo kandi ngo imbuto zanyu zigumeho kubera ko hari abantu bakizwa igihe gito ikindi gihe bakabivamo bakanamuka ntabwo ari byiza Yesu we icyo adusaba ni uko imbuto zacu zigumaho ni ukuba gukizwa igihe cyose mwuka wera tukareka akaganza kubera ko iyo tumaze kwakira Yesu nyine Yesu yinjira muri twe agasanga twari dufite kamere isanzwe kamere y'ibyaha kamere noneho rero Yesu yinjirana na kamere y'ubumana mwuka wera akaza agatura muri twe za kamere zombi zigahangana abantu b'imana icyo dusabwa ni ukureka kamere y'imana ikaganza muri twe ni ukwemerera umwuka wera akatuyobora ukemerera umwuka wera ibyo ari byo byose umuntu abazi icyiza n'ikibi kuko ntacyo tuzireguza umuntu abazi icyiza n'ikibi niba wanze mwene so ibyo byose ko atari byiza niba urwana intambara yo gukunda abandi no kubafasha uzi ko ari byiza ibyo byose tuzi ukuri ni nayo mpamvu ntacyo tuzireguza ikibi tuzi icyo ari cyo n'icyiza tuzi icyo ari cyo rero mu gihe cya none abantu barabivanze ugasanga igihe kimwe ndi gukora ibyiza nashishikaye ikindi gihe nanone ugasanga ndi gukora ibibi nashishikaye wapi ntabwo ndi ishami ryiza ku muzabibu ya bisaba ngo twere imbuto kandi zigumeho tugerageze nubwo ibihe bitatworoheye nubwo turi mu minsi ya nyuma nyine nk'uko ijambo ry'imana ribitwereka ibimenyetso byaragaragaye ariko biradusaba nyine kurwana urwo rugamba ijambo ry'imana yavuga ngo unesha niwe uzahabwa ikamba ry'ubugingo bene data biradusaba kunesha ahangaha rero Yesu yari arimo avuga ati
mu byukuri simwe mwantoranije ahubwo ni nge wabatoranije n'iby'igiciro gutoranywa n'Imana n'iby'igiciro kuba Imana yaraturebye ikatwitegereza ikadukura mu magana menshi y'abanyabyaha ikaduha agakiza kayo ku buntu ntacyo dutanze tujye tubiha agaciro kuko njye mbiha agaciro kuko Imana yarantoranije ikampa agakiza ikantoranya ikampa impano mbiha agaciro kuko iyo nshubije amaso inyuma ndavuga se Imana wanciye iki niki wanciye cyatumye umpa agakiza ku buntu umpa kukumenya umpa kwihana nkava mu byo nari ndimo namara kumenya kandi ukampa impano ukampa kugukorera mbiha agaciro cyane kandi mbishimira Imana kandi numva mbikunze numva nanjye uru rugamba narurwana rwo kuba ku muzabibu nkagumaho nkabasha kwera imbuto ntabwo biba byoroshye ariko birakwiriye bene data ko urwo rugamba turwana iyo ntambara yo gukiranuka tukayirwana gukiranuka kugeza ku gupfa tukabiharanira kandi tubishobozwa no gusenga kuko udasenze ntacyo wageraho kuko mu gusenga twambaye imbaraga mu gusenga hari izindi mbaraga zitubashisha kunesha kuko udasenga ntabwo byashoboka udasenga wamera nk'abandi bose udasenga nawe wakora ibizira nk'abandi bose udasenga byaba ari ikibazo gikomeye ubu rero gukorera Imana kwera imbuto zikwiriye abihannye tubishobozwa no gusenga no gusoma ijambo ry'Imana rikaba muri twe rigwiriye ijambo ry'Imana rikayobora ubuzima bwacu hari ukuntu ijambo ry'Imana yari ryinshi muri wowe no mu bitekerezo no mu byo ukora ijambo ry'Imana rigenda rigaruka waba ugiye kugenda ukumva ko ugomba gusenga ukiragiza Imana ukagendana n'Imana ni ibintu byiza cyane kuko Mose yajyaga abwira Imana ati nitutajyana ntaho njya ati winyohereza ngo ninyobore ubwoko njyewe ngenyine nabugeza hese naho nabugeze Mose akabwira Imana ati nitutajyana ntaho njya Imana ikavuga ati tugende ikabajya imbere nayo mpamvu nyine natwe iyo umuntu agiye gufata urugendo agomba kubwira Imana ati Imana nitutajyana ntaho njya kubera ko ntaho nagera ntagufite ijambo ry'Imana rigomba kuba muri twe rigwiriye tukigira ku birenge by'abatubanjirije uburyo barwanya urugamba n'uburyo banesheje hanyuma nyine aho bagiye batsindwa tugafata ingamba tukirinda Imana idufashe cyane kuba ku muzabibu ni ngombwa ishami iyo ryavuye ku giti iruma igikurikiraho ngo rukuricana ntacyo ryaba rikimaze ntabwo wajya kuri izo mbuto ngo urubone urekaga ryamaze gupfa bidusaba rero ngo tugomba kuguma kuri Yesu kugira ngo dushobore urugendo uru rugendo turushobozwa no gusenga no gusoma ijambo ry'Imana kenshi no kurikunda kuri social media nk'uku ijambo ry'Imana tukarikunda ukumva mu by'ukuri niryo riza mbere hari byinshi tureba kuri social media ntabwo wabuza abantu kureba ibintu bitandukanye ariko noneho muri wowe ukajya wumva iby'Imana nibyo biza bwangu kumva ugiye kuri umuvugabutumwa runaka ukumva nibyo bikubangukira kumva ugiye kureba indirimbo ukumva nibyo bikubangukira ibyo biba byiza ubu uri ku muzabibu kuko ubu uri kugaburira ubugingo kuko ubugingo iyo butagaburiwe umubiri iyo utagaburiwe ugira intege nke ukarwara natwe rero mu buryo bw'umwuka iyo tutari ijambo ry'Imana kenshi iyo tutarikunda iyo twumva ritubihiye tukumva ntaryo dukeneye muri twe ubugingo burarwara
ubugingo burwaye rero nibwo budakiranuka ubugingo burwaye nibwo bukora ibyaha nyine ugasanga abantu babivuyemo abantu barakora ibyo bishakiye kuko ijambo ry'Imana ntibikiri muri we Imana idufashe Imana itugire neza bene data ndabakangurira gukunda ijambo ry'Imana kuko ni byiza ijambo ry'Imana ririmo byose kuko niyo ugeze ahakomeye niyo uri gusenga niyo uri gutabaza Imana uyibutse ijambo ryayo ibyo wavuze Imana wavuze kuzadutabara ntabaza ndagutabara nkweka ibikomeye utamenya ibyo ni wowe wabivuze Imana hahantu ugeze mu bikomeye Imana ikavuga ati burya mfite ijambo muri we arabizi ko ndi umutabazi icyo gihe Imana ikagutabara niyo mpamvu mu gusenga dukoresha mu ijambo ry'Imana cyane Imana uvuze kuri se w'imfubyi uvuga kuri umugabo w'abapfakazi none ndengera akavuga ati nibyo iryo ni ijambo ryanjye ijambo ry'Imana rigomba kuba muri twe ribwiriye rikatuyobora kandi rituyobora neza rituyobora heza abene data ijambo ry'Imana turyimenyereze turikunde kandi bituma n'Imana idukunda twarabisobanuye iyo ukunda Imana ugakunda ijambo ryayo nagira gukunda rero ntako bisa gukundwa n'Imana aha Yesu yabivuze ninjye wabatoranije kandi narabakunze uko data yankunze nanjye niko nabakunze ibyo yampaye kubaha nibyo nabahaye ijambo yambwiye kubamenyesha nararibabwiye narabakunze Yesu aradukunda Yesu aradukunda ibihamya birahari ibifatika birahari Yesu aradukunda na n'uyu munsi Yesu aradukunda mwene data Yesu aragukunda si ikibazo waba ufite icyo cyose situation waba uri gucamya yose Yesu aragukunda Yesu aradukunda icyo nanjye ndakimukundira cyane Yesu aradukunda adukunda urukundo rwinshi tutarondora Yesu aradukunda ngo yemeye kujya ku musaraba yemeye kubabazwa kariya kageni kubera ko hari ibyishimo ngo byari byamushyizwe imbere yarebaga uburyo azabana n'abera mu ijuru uburyo azakira itorero biramunezeza cyane yemera buriya bubabare Imana itugirire neza yemera kubabazwa bene kariya kageni yemera kujya ku musaraba yemera kumena amaraso ye kubera ko yavugaga ati nyuma y'uyu mubabaro nyuma y'ibi nzanezerwa ndi kumwe nabo amina Imana ishimwe mwene data nawe ruzajya ugera mu bikugoye ujye wibuka ko iwacu ari mu ijuru ujye wibuka ko ibyo byishimo Yesu yabonye muzaba muri kumwe ubundi utambuke ubundi ukomere ubundi ushikame niba Yesu yaratinyutse umusaraba akemera akababara kubera ibyo byishimo byamushyizwe imbere natwe ibyo byishimo ni ibyacu ibyo byishimo rero bijye bidufasha guca muri iyi si dukomeye kandi twihanganye Imana idufashe ngo nituguma ku muzabibu by'ukuri tukaguma mu Mana by'ukuri tukaguma mu ijambo ry'Imana by'ukuri ahandi hanezeza cyane nuko ngo dusabe icyo dushatse cyose kandi tukagihabwa ibi ni ibintu byiza gusaba ugahabwa bene data gusaba ugahabwa ni ibintu byiza aha rero ni byiza iyo tugumye mu Mana by'ukuri turasaba kandi tugahabwa iri jambo narikunze cyane rivuga ko tugomba kuba amashami meza afashe ku muzabibu kandi yera imbuto yera imbuto nziza imbuto zigira akamaro nyine imbuto zitunga abazirya kandi imbuto nyine zituma tugira ubuzima bwiza uzarebe niyo ufite ikibazo mu mubiri bagutegeka kurya imbuto kuko imbuto ni nziza ni ukuvuga ngo natwe abantu baragomba kudusoma nk'imbuto nziza zibafasha Imana itugirire neza iri jambo narikunze iri jambo narikunze ririmo kudusaba kugira urukundo gukundana nk'uko yadukunze kandi ibi byose Yesu ngo yarabitubwiye kugira ngo nanone twishime tunezerwe tugire umunezero kwishima n'imbuto y'umwuka wera kwishima kugaragaza umunezero kurangwa n'amahoro tugaha abandi amahoro ntabwo watanga icyo udafite ntabwo waha abantu amahoro nawe utayafite bisaba rero ko tugira amahoro muri twe umutima wacu ukabamo amahoro
ndumva ushize naravuze ko tugomba kurinda imitima yacu kurusha ibindi byose birindwa, imitima yacu ikabamo amahoro, ikabamo ibyishimo, tukabyanduza n'abandi, tukabihaho n'abandi, abantu bakabona ku mahoro yacu, abantu bakabona ku byishimo byacu, nabo bikabafasha. Imana ibahe umugisha bene Data, kubwo kumva ijambo ry'Imana no kurikunda, uko Imana izadushoboza tuzakomeza turisangire, turabizi ko mubikunda, kandi no kuri Imana ibahere umugisha. Ibahere umugisha kuko iyo mutubwiye ko mubikunda, mukatubwira ko bibafasha, bitwongeramo imbaraga, biradufasha muri uyu murimo. Iyo umuntu akubwiye ko akunda ubutumwa uvuga, akubwiye ko akunda ijambo ry'Imana, akubwira ko agukunda, bikongeramo imbaraga. Aba nawe yubatse ubwami bw'Imana kuko abagufashije gukomeza kuvuga ubutumwa, ni ukuvuga ngo iminyago ahubwo muzayigabana. Bene Data, Imana ibahe umugisha, ndabakunda, kandi turi kumwe mu ijambo ry'Imana. No mu bindi twagombye kuba kumwe, tugafashanya, tugakorana imitwaro uko ijambo ry'Imana rivuga. Ibyo nabyo ni ngombwa mu buzima. Gufashanya ni ngombwa. Ntabwo twese turi abanyembaraga, oya. Hari aho nanirirwa nkakenera ubufasha, hari aho wananirwa nkagufasha. Twese turunganirana kandi ni byiza. Nabyo nyine bizaduhesha amakamba, kumva ko imirimo myiza dukora izaduherekeza. Nta kindi tuzakura mu isi, wabika byinshi bingana bite, imirimo myiza dukora niyo izaduherekeza, niyo tuzajyana nayo. Ibindi byose tuzaba twabisize. Imana ibahe umugisha bene Data. Reka dusenge. Mana, ndagushimye kubwo ijambo ryawe ryiza, uri umuzabibu mwiza, natwe tukaba amashami. Ibyo ni ibintu byiza kuko biradufasha kuba kuri wowe Yesu, bidushoboza kubaho muri ubuzima, kuba muri wowe, kugendana nawe, kuba mu ijambo ryawe tukaryumvira, biratubashisha muri uru rugendo. Mu by'ukuri ni urugendo rutoroshye, ruca mu butayu, ariko turi muri wowe Yesu turatambuka. Icyubahiro ni icya Imana. Turagushima rero ko ari wowe wadukunze, turagushima ko ari wowe wadutoranije, turagushima ko ari wowe wadushyize mu murimo mwami. Icyubahiro ni icyawe. Uduhe rero kurangwa n'imbuto nziza nk'amashami meza afashe ku muzabibu, udushoboze kwera imbuto nziza dukwiriye abihannye, udushoboze Mana kurangwa n'urukundo n'ibyishimo n'amahoro, kugira ngo umwami bifashe bene Data. Reka ijambo ryawe rishore imizi mu mitima y'abaryumva, kandi benshi bafate ingamba. Ijambo ryawe rigira aho ridukura n'aho ridushyitsa, riduteze indi ntambwe mu by'uru rugendo mwami, ritubere urwego tugenderaho. Urakoze rero. Icyubahiro cyose tugihaye wowe, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen.